ndamutekereza umwana mwiza twamenyanye yamaze ku mutima wanjye rwose kumubona yari mwiza bitavuga gusumba ufite ubwoba uko agiye muca inyuma hanyuma akamumara nshuti ino ubasanga ugukunda nshuti ino ubasanga iyi ndirimbo rero bayita nshuti. Hano urambwiye ngo azamwigishe uko ba flapping muri comment ejo narabibonye uko yamwe ngo ni flapping ariko ntabwo bagita flapping bagita slapping. Slapping ukoresha kuzana ni nkaho kuzanamo beat mu ndirimbo kumvisha ritme y'indirimbo kumvikanisha beat y'indirimbo style y'indirimbo ni ikoka muri ka flapping kugira ngo ka slapping kugira ngo wumvikanishe injyana ikoreshwa n'iki gikumwe cya ikinyi cyo mubona. So ibera kuri imirya ibiri ngo tugiye kwiga slapping tugiye kwiga n'indirimbo bita nshuti hari umuntu wayisabye nzabigisha uko bayicuranga. Ibera kuri imirya ibiri iyi ntawe ukubita hano imirya hanyuma igihe akwita kuri tuno twuma utungutu tw'amafurete bigahita bitanga sound imeze ukuntu ivuga ukuntu nuko bisa kuba uzi kumva injyana uko igenda kumva neza injyana. Hari abantu batabazi yenda kumva injyana si nko kujya ngo wenda umenye injyana ngo ni afrobeat ngo ni jazz ngo ni blues ngo ni iki si ngombwa yenda ariko ubanza wumva ukuntu injyana igenda kumwe nawe wumva indi ukumva umara feeling kwa kuri feeling rero nibyo ukoresha muri slapping kumwe feeling indirimbo wenda ita nshuti ndi muza cyane muza kwishaka ni ya film wali yani ya film hari umuntu uyikora cyane wayinsabye. So mashyizeho ino kapo niho numvise yayikomporeje hano muri fret ya mbere niho komporeje icwagiye muri do chord progression ya mbere wumva ni do hanyuma ni okay do so re mineur na la mineur ihera muri do ikajya muri la mineur ubwo ni do so re ra. Nongere mbibutse ko kumva inota ubyumvira ku murya wa base unane ko sorry kumva code ubyumvira ku murya wa base. Hari abantu bacuranga usanga bacuranga ngo urabona ko base bazikumvika wumvise uri kubyumva hanyuma ukuzuza nyuma ntabwo ujya ucuranga reka niyo kapo nyikure kugira ngo byorohere abantu wenda badafite kapo bataza kugira kuba challenge ugomba kubona utarangaye 1 2 3 4. Sasa rero uri step ya mbere. Step ya kabiri kuri solo ntabwo afata ari solo ifatwa gutya uzi mu mushaho mutayizi gutya. Uyu murya wa kabiri wo hasi umve kabiri uyu nguyu wa si uba wafashwe no niba ukoresha solo ya gutya isanzwe ntufate uyu wa mbere ufate uyu wa kabiri
bisobanuye iki? Ahangaha kuri right uzajya ucuranga ibiri ibiri ujya gutya ibiri. Ya base nababwiye nimba ari do ni hano, ubu ndacuranga uwo hasi n'uyu nguyu, si byose mwabibonye. Kuri do ndacuranga ni hose muri makeya, nzacuranga ibiri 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 ku manota yose ugiye gucuranga. Gusa kuri solo turacuranga uwa kabiri, uyu ntabwo ari ugiye gucuranga, turacuranga uwa kabiri n'uwa nyuma nyine ya solo. Iyi base muri ibiri, uwa nyuma n'uyu wa mbere nyine n'uyu bisoro n'inguyu wa do. Leo kaka kazemo ntawe ufasha mfata solo isanzwe, byasona gutya kujya bari kandi dufite mwandi mahemo kavuga ngo ni step ya kabiri. So niyo tugezeho re mineur, ibisanzwe ucuranga re mineur ngo ni ibiri ibiri. Ukoresha izo ntoki zose it's okay, byaba ari byiza kwaza ukoresha gusa isimbishaka ko abazi gukoresha intoki ebyiri babanze bige iri somo y'indirimbo. Uti kuri slapping ndaje ndamu kanya nawe n'ukuntu izabita ijyamo slapping. Sasa rero kwagiye step ya mbere re mineur, ni step ya mbere. Ubwo ndanje progression ya mbere. Ya kabiri rero ni amata n'ubumwe, ariko imirya kuri la mineur aza kubitandukanye. Ubwo ni bisanzwe ya mbere ni gutya iki bisobanura imirya ibiri, rimwe kabiri gatatu. Uwa gatatu duhereye hasi, warahereye hasi rimwe kabiri gatatu, n'uyu nguyu wa kangahe wa gatanu. Kuri ya mineur kuri progression ya kabiri nyine gatse bwa kabiri ndacuranga uwa gatatu n'uwa gatanu. Ubwo bwa mbere byari nyine uwa gatanu n'uwa mbere ibisanzwe so nyine aho usize muri la mineur. Ubwa kabiri gatatu na gatanu soza. Ubwo you feeling a beat y'indirimbo. Ubwo twajyana no musasa 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. On y a comme twatu beat ndagaruka ndebye step by step. Kwa step ya kabiri rero none gushyamo iki slapping ikiganza dukubite ni nka sine ya ibiza ko kava nka sine. Kwagiye rero sasa ya pose irimo hagati niyo cyangwa slapping. Iyo pose ko kurindira nibaza ngo slapping agatonga
twagiye rero sasa. Intoki zanjye abantu bacuranga intoki zimeze gutya ntabwo ari ibyo ubwo usize intoki wazamenyera gute arpeje n'iki na gato ntabwo byazashoboka. Bisa intoki zawe zihore zimeze gutya nk'igipfunsi kandi apana kuzirambura gutya, ibi ntabwo birimo rwose, bigomba kuba zimeze gutya. Ubwo bisobanuye ngo n'ubundi bintu ameze gutya. Ni step ya kangahe? Step ya kabiri. Noneho wumva wa mwanya urimo hagati uko ugira gutya ntabwo ari uko umeze gutya. Speeding on. Ubasiga step ya nyuma imwe. Ndamutekereza umwana mwiza twamenyanye, yankoze ku mutima wanjye rwose nimubona, yari mwiza bitavuga sinufite ubwoba, uko agira uca inyuma hayo akamunda nshuti. The finger beating. Usira finger. Imirya kwa ibiri dukubita. Hari igihe ufite gitari yawe iri kure, imirya iri kure, iregeye kure. Sapinga yanga bisaba ugiye gukema kujya cyane. Okay. Step ya nyuma rero tuyisoza. Noneho mu gucuranga twatuntu tuduso turimo. Ibisanzwe muri mineri rero agahera fata uyu murya wa nyuma aho batamurekura muri nihuta mva mu umurya wa nyuma mufashe rero bisanzwe ku muntu nkashaka gukata uyu murya wa nyuma. Rimwe iyo murekuye ugumye uvuga bisobanuye iki? Ubu ufata imirya ku buryo uyitsindagira, iyo udatsindagiye bikora myuti ntuvuge.
uyu wa kabiri ubona ni position ya kabiri nyine kuko harimo utuntu tubiri akabura n'umwe kina akanyuma akanyuma kabiri re minere ku mujyi wa kabiri no nkasa nkaho mutinga aya nitasoza mvuza burya wa gatatu mu gatanu utwatangiye mu byiruka Vamos sasa ndagutekereza umwana mwiza twamenyanye yavuze ku mutima wanjye rwose nimubona yari mwiza bitavuba si ubu ufite ubwoba uko agiye inyuma hanyuma akamenya nshuti ino vuba saga ukayisoza uko ukanazimenyesha indirimbo ya social mula ita uyu mu kibazo uko biryana wayisabye mu buryo bworoshye apana n'amasoro mu buryo bworoshye ushaka gucuranga imo ifite utuntu nyine tuduciyemo ukuntu naje n'imigisha